mureke dushake imana bigishoboka kibonwa mureke dusenge turi muhe bibi satana arimo arakora ku mugaragaro ni ibintu byadutangaje mfata iminota ndi kwirukana abadayimoni batutse mu bindi bihugu binjiriye ku ikoranabuhanga usenga imana utarigeze uvoma nguhunika amazi azagutunga muhe tugiye kwinjiramo bizakugora kubera kuzajya ku isoko usanga ibintu byageze gute byabaye ibindi bintu umanuke muri karitsiye usanga ibintu byabaye ibindi bintu ubona imiryango yose iraburose aho hantu haza bakeneye imana haza bakeneye abakuki uvuga ngo naho imitini itatoha bagahingira ubusa ibishyimbo n'ibirayi n'ibitoki nta cyatuma nubaha imana haza bakeneye abagabo bitwa abayobu bavuga ngo naho ngo naho itadukiza Urwa TV vuga butumwa Kongye kugusuza mwene data mu izina rya Yesu Imana y'umwijuru gumugisha odaheba kudukurikira ku Urwa TV Imana y'umwijuru igumugisha mu izina rya Yesu muri kumwe na Gakuru Fabrice ndi munyamasengesho nk'abandi n'umuvuga butumwa tuguhaye ikaze wowe ufunguye kino kiganiro kugira ngo umva icyo umwuka w'Imana abwira amatorero kugira ngo umve icyo Imana ivugana nawe mu gihe gisa nk'iki mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti turi mu bihe bidusaba gusenga nk'uko njya mbivuga turi mu gihe kidusaba gusenga turi mu gihe kidusaba kuba imbere y'Imana turi mu bihe bidusaba kwegera Imana bamwe mwabibonye aho abadayimoni barimo guhamagara abantu ku matelefone twarabyumvaka tukagira ngo ni ibintu bitariho by'ibipirate by'ibihimbano ariko satani arimo arakora ku mugaragaro ariko ni Imana yacu irahari mu izina rya Yesu iki ni igihe cyo kwambara imbaraga iki ni igihe cyo gusenga tugashaka Imana iki ni igihe abanyamasengesho natwe tugomba guhaguruka tugasenga mu izina rya Yesu Kristo tugashaka mu maso y'Imana aho uri hose mu gihugu waba uherereye mu gihugu no ku isi umwanya wabanaga n'Imana wongere haleluya njya nkunda kubivuga niba senga minota itatu senga minota itanu niba senga minota itandatu senga minota icumi niba senga minota cumi n'itanu senga mirongo itatu niba senga mirongo itatu ongeraho makumyabiri cyangwa mirongo itatu bisaha ariko usenge kuko turi kwinjira mu mezi mabi turi kwinjira mu bihe bibi mu myaka mibi satani agambiriye kwica abantu abatesha indwara aho abadayimoni barimo guhamagara abantu ku matelefone kuri za WhatsApp bakabangiza bakabamenagura imitwe bakabica amaso bakabakira ariko dukeneye kugira ngo twegere Imana dukeneye kongera gusenga mu izina rya Yesu Kristo tukongera kugirana ubumwe n'Imana kuko nibihe bigoye abagenzi Bibiliya ivuga iki kuri ibi ngibi biravuga ngo uko ibihe bibi bizajya birushaho kubegera aba ariko namwe bazajya murushaho guterana kwera uko ibihe bibi bizajya birushaho kubegera namwe uko muzajya murushaho guterana kwera aba ariko muzajya murushaho gusenga Imana haleluya aba ariko muzajya murushaho gusenga Imana turi mu bihe by'imeruka ubyumve ubyange ubyemere turi mu bihe by'imeruka nta gihe na kimwe nigeze numva abadayimoni bahamagara umuntu kuri telefone kuri WhatsApp yabitaba bakamera amahembe abareba gutya imbona nkubona bakamera amahembe bakamufotora kuri video call nta gihe nigeze mbyumva uretse iki kinyejana tugeze nta gihe nigeze mbona abantu bigwa bapostinga amafoto y'abantu ngo umuntu ni igini umukobwa ni igini nimutaba amaso biraza kubindi bindi na hantu hamwe nigeze mbyumva bakoze b'Imana abantu b'Imana mureke dushake Imana bigishoboka kibonwa mureke dusenge turi muhe bibi satani arimo arakora ku mugaragaro ni ibintu byadutangaje mfata iminota ndi kwirukana abadayimoni batutse mu bindi bihugu binjiriye ku ikoranabuhanga dukeneye imbaraga z'Imana dukeneye amavuta
mu izina rikomeye rya maraso Yesu Kristo dukeneye impinduka mu byo twagiragaho twasengaga tukegeramo Imana tubyongere dushaka Imana mu izina rya Yesu abantu dutinze mu bitagira umumaro abantu dutinze kuri internet tureba ibidafite umumaro abantu dutinze mu magambo dutinze mu matiko duhaye umwanya ibintu bidafite bidakwiye guhabwa umwanya nyamara dukwiye gusenga Imana mu izina rya Yesu umwanya uha inshuti yawe umwanya uha internet ureba ibintu bitakubaka mu buryo bw'umwuka Imana nayo irashaka ko uwo mwanya uwuha Imana mu izina rya Yesu Imana irashaka ko uwo mwanya uza kuha Imana mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti haleluya nibitagenda gutyo Satani we yiteguye kugukurura mu bindi Satani we yiteguye kukubwira ngo nshakire umwanya abadayimoni bitewe kuguhamagara bitewe kuganiriza niyo mpamvu ugomba gufata umwanya ukaba imbere y'Imana utitaye kubigerageza ufite utitaye kubibazo ufite ukishakira Imana ukisengera Imana mu izina rya Yesu Kristo Nazareti kuko ni ibihe nyine abantu tugomba gushaka Imana ni ibihe tugomba gusenga Imana mu izina rya Yesu Nazareti kuko ni itegeko ry'Imana bivuga ko abana b'Imana barateranaga Imana igaterana nabo ibitabo by'ibigurutse bukabumburwa bakandika ibiri kuvugirwa amasengesho bakandika bikaba urwibutso rwo kwizibuka uri imbere y'iki uri imbere y'Imana rero Bibiliya iravuga mu gitabo cya Yesaya 54:11 ngo nta ntwaro Satani yacuriye kukurwanya izagira ikigutwara ngo hari bazaterana ariko Uwiteka ntabwo ari uzabigize gute kubateranyije uzagukora nawe azagwa ari wowe azize niko Bibiliya ivuga ndagira ngo mbwire Satani n'umurimbuzi yaremewe kurimbura ariko ngo nta ntwaro yacuriye kurwanya umuntu w'Imana izagira ikimutwara nta ntwaro abadayimoni baciye kuturwanya izagira icyo idutwara mu izina rya Yesu Kristo kuko hari undi muntu twizeye hari izindi mbaraga twakiriye muri twebwe mu izina rya Yesu Kristo hejuru akavuga ngo yewe urengana ugahungabanwa n'inkubiri y'umuyaga nuhumurizwe amabuye yawe nzayateraho amabara neza imfatiro zawe nzazishinga safiro Imana iduhaye akanya kagahenge ko kugira ngo tuyishake haleluya ntabwo ari buri muntu wese Imana ibwira ngo intwaro baciye kugurwanya ko nacyo zizagutwara ntabwo iri jambo ari buri muntu wese ribwira rifite abo ribwira bari ntabwo ari buri wese mena aba bantu ni babo nibiravuze ngo abamubwisho bw'uteka bazashisha no mu bikari by'Imana bazashamikana by'Imana abantu biringiye Imana y'Isiraheli no mu busaza bwabo ngo bazagira amakakama menshi mena abantu bashakisha Imana umutima wawo bashakisha Imana umwete bashakisha Imana bakunda Imana badasenga Imana kubera ko bayishaka kugira ngo ibakize imitwe idakira itabara abana babo ibaha ubutunzi bw'amafaranga bagasenga Imana kugira ngo bayubahire ko ari Imana badasheze Imana kugira ngo bayikureho serivisi runaka ibabyaranye abo ngabo ugasanga umuntu asenze imyaka ngo Imana ngo Imana wampaye urubyaro Imana yamuha urubyaro ugasanga ababyaranye abo ngabo ngo erega ngo nsigaye ngo mfite abana ngo babaye ibigeragezo ngo gusenga ngo n'abana ngo nta mukozi Imana aguhaye abana ntabwo abana ari ibigeragezo yaguhaye abana ariko n'izindi nshingano zo mu bwami bw'Imana uko abanaga n'Imana n'ibundi bikomeza nubwo hari izindi nshingano zaje ariko Imana irashaka ko utagira icyo uyirutisha uhuru yubaha ko ari Imana kuko baravuga ngo ukunda umwana we kumundutisha nibirivuga ntabwo ari njye bivuga umuntu ukunda umwana we kumundutisha ntabwo ari uwanjye ukunda se cyangwa nyina kumundutisha ubwo ntabwo ari uwanjye ntabwo ari uwanjye uwo nkunda ni uwikorera umusaraba we agahera kakajya gute akangurikira abana ni umugisha n'ababyeyi ni umugisha ariko ntibikwiye ko tubirutisha Imana ya Isirayeli kubera ko Imana yakubwira ati nzabana na
nzakujya imbere hatari gema maringaniza, nzakugira neza, nzagutuza hagutse, nzakurinda, nzakwambika, nzagira guca na gutya. Ariko biragoye kugira ngo umubyeyi abwire umwana we amasezerano ameze nk'ayo mwana. Ushaka kuyamubwira ejo ugapfa ukamusiga ku isi, waramusezeranye amasezerano atagira uko abareka. Ariko Imana we ntabwo ipfa, Imana ihoraho. Nyuma Imana idatinya kubwira Sara ko azabyara Isaka mu myaka 40 ingana. Ntabwo Imana itinya kubivuga kubera ko ni nyiribihe ishobora byose. Ntabwo Imana itinya gutanga amasezerano runaka. Ntabwo Imana itinya kukubwira ibintu birenze ubwenge bwawe kubera ko izi kwizabisohoza cyangwa irabizi. Haleluya. Iziko izabisohoza uko byagenda kose kuko ni nyiribihe. Ariko tugomba kwiringira Imana, nitwiringira abantu. Dutinda imbere y'Imana twe gutinda ku bantu mu izina rya nde rya Yesu. Kuko nta ntwaro Satani yacire kuturwanya izagira ikintu twa. Bibiliya ivuga ngo abantu bancaka umwete bazambona. Mureke dushakane Imana umwete. Bizatuma ibyo Satani ahora ducurira kuturwanya ntacyo bizadutwara. Haleluya. Imana ntabwo izigera ibuza abarozi kujya Tanzania no mu bapfumu gushakayo ubupfumu n'imyuka yabo n'amarozi yabo. Ntabwo Imana izabibabuza, bazajyayo ngo ahubwo ntacyo bizajya icyo bidutwara. Bazajyayo babizane Imana bitesha agaciro bataye n'umwanya wabo wo kujya kubireba. Kuko niko birivuga, umurimbuzi Imana yamuremeye kurimbura nibyo. Ariko nta ntwaro Satani yacuye kuturwanya zizagira icyo zidutwara. Naye ndiyo mfashe kano kandi kubabwira ni musengeshe umwuka iteka mu buryo bwo gusenga no kwinginga. Kuko turi mu bihe bya nyuma, tubonye abadayimoni bahamagara abantu ku matelefone, tubonye abarozi bateza abantu imitwe idakira, tubonye abarozi bica destiny z'abantu, tubonye abarozi biba imigisha y'abantu, tubonye abadayimoni barimo gukora muri ibi bihe, tubonye bateza indwara z'ibyorezo, tubonye. Ariko nubwo ari ibyagiye bihanurwa, ariko biradusaba ko dushaka Imana. Haleluya. Ibihe turi kwinjiramo n'ibihe dukeneye Imana, n'ibihe biraza kubamo abantu basenze Imana, n'ibihe biraza kubamo abantu basenze Imana. Haleluya. Kuko niba utarigeze usenga Imana, utarigeze uvoma ngo uhunike amazi azagutunga mu bihe tugiye kwinjiramo, bizakugora. Bizakugora kubera ko uzajya ku isoko usanga ibintu byageze gute, byabaye ibindi bintu. Umanuke muri karitsiye usanga ibintu byabaye ibindi bintu. Ubona imiryango yose iraburutse. Aho hantu hazabakeneye Imana, hazabakeneye abakuki, uvuga ngo naho imitini itatoha bagahingira ubusa ibishyimbo n'ibirayi n'ibitoki nta cyatuma nubaha Imana. Hazabakeneye abagabo bitwa abayobu bavuga ngo naho ngo naho itadukiza, cyangwa se abagabo ba Saduraka na Meshaki na Abedenego bavuze ngo naho itadukiza, nta cyatuma tutuba Imana, nta cyatuma dupfukamira ibigirwamana. Iyo barangira bavuga ngo navuye mu nda ya mama ntacyo mfite, nzasubira mu nda y'isi nambaye ubusa. Ariko kugira ngo ugere ku rugo rwego watura amagambo nka nuko waravomye. Haleluya. Nuko warabanye n'Imana, nuko warasenze. Haleluya. Mena abantu nuko aba hari uburyo wiyubatse mu buryo bw'umwuka, uburyo bashatse Imana, nibyo bituma bahamya mu bihe bikomeye bagahamya. Ibihe turimo tugiye kwinjiramo ni ibihe byo guhamya. Haleluya. Ni ibihe byo guhamya, ni ibihe byo guhamya. Kuko nutinjira muri ibihe byo guhamya bizaba ibindi bindi. Kandi ntabwo umuntu ahamya ari umunyantege nke, ahamya kubera ko yakiriye izindi mbaraga, kandi izi mbaraga aba yarakiriye ntandi zaravuye ziba zarakomotse mu masengesho. Kuko amasengesho niho dukura imbaraga zima, amasengesho niho dukura ubutsinzi, amasengesho niho dukura kuvuga tukumvikana, amasengesho niho dukura kuvuga tukumvikana. Haleluya. Rero Imana yo mu ishuri guha umugisha mu izina rya Yesu. Amavuta y'Imana akomoka amasengesho akubemo, guhamya no kurindwa ibihe bibi tugiye kwinjiramo bize kukubaho mu izina rikomeye ry'amaraso ya Yesu Kristo. N'ibihe abantu bakeneye Imana. Haleluya. Ntabwo dukeneye abapfumu, dukeneye Imana ya Isiraheli. Ntabwo dukeneye abasatanike, dukeneye Imana. Kuko ni ibihe nyine bikeneye Imana, ibihe by'imeruka bikeneye Kristo kugira ngo abihandoringe
atwambika imbaraga mu izina rikomeye rya Mara Yesu Kristo. Rero Imana iguha umugisha, we wari ukurikiye ino jambo rikubwira ngo intwaro Satani yacyo kukugwanya ntacyo zizagutwara, kandi ongera ibihe wabanaga n'Imana, ongera gusenga Imana, kubera ko imbere ahangaha ntabwo ari heza. Isi imeze nk'iyasinze, isi imeze nk'iyasinze, irimo indwara z'ibyorezo, irimo intambara, irimo abarozi, irimo abapfumu, irimo amajina guhamagara abantu, irimo ibintu bibi. Rero dukeneye Kristo wapfuye akazuka. Haleluya. Dukeneye Imana ya Isiraheli kugira ngo itwambike imbaraga zo kwihamya mu izina rya Yesu. Hanyuma reka musengere wowe wakurikiye ino jambo kugira ngo Imana ikwambike imbaraga. Hanyuma dusoze, Imana ikwambike imbaraga zo kubaho muri ibihe bikomeye. Uzahamya Imana muri ibihe bikomeye. Ntuzacumuzwe, ntuzacurwe n'akamanye k'umutsima, ahubwo uzahambe mu izina rya Yesu. Reka dusenge. Mana ya Aburahamu, dusengeye umuntu wadukurikiye, tumwatuyeho imbaraga n'ububasha no gutsinda mu izina rikomeye rya Mara Yesu Kristo. Ikiruta byose, imbabazi zawe ziboneke kuri we, umukureho ibyaha n'ibicumuro, azabona ubugingo buhoraho nyuma y'ubuzima. Turasenze kugira ngo imbaraga ziboneke amasengesho, guhamya no kurindwa no gukomera bigaragare kuri uyu muntu mu izina Yesu Kristo. Umurinde indwara z'ibyorezo, umurinde intambara, umurinde imyuka mibi yahagurukiye kurwanya isi n'abayituyemo. Amavuta y'imbaraga, amavuta y'Imana akomeze kuba kuri uyu muntu. Tumusabe ibyiza, tumwifurije iterambere. Turamusenge kugira ngo umugisha w'Imana ukomoka amasengesho, ukomoka mu kwizera no mu rupfu rwa Yesu ube ku buzima bwe mu izina rikomeye rya Mara Yesu.